Imvugo nta myaka ijana ni imvugo imaze kwamamara aho usanga hari abasesagura imitungo yabo kubera kutagira icyizere cyo kuramba. Nubwo bimeze gutya ariko, umusaza Pasiteri Ezra Mpyisi uherutse kuzuza imyaka ijana agaragaza ko igihe cyose umuntu agihumeka agomba kugira umurimo akora akiteza imbere ndetse n'igihugu muri rusange. Uraruhuka utaretse kurya. Urabeshya. Ndi mu kazi. Nkora ibintu uzasigira abanjye n'Abanyarwanda. Ndabasha kwandika. Ndandika igitabo kizasomwa n'abahanga. Pasiteri Ezra Mpyisi yabonye izuba mu mwaka w'1922 hari ku ngoma y'umwami Yuhi V Musinga. Avukira i Nyanza hafi y'umurwa w'umwami. Nyuma yo kugira impfu nyinshi z'abana, ababyeyi be bahisemo kumwita Mpyisi bagira ngo bajijishe urupfu na rutazamutwara. Bakizera ko niba bavuga bati nta mwana wavutse ni agakoko twabonye kaza mu rugo rwacu, bakizera bati urupfu ntirutwara agakoko. Kuko data yaje kunyita bati ni agapyisi kaje mu rugo rwacu ntabwo ari umwana. Imana rero ireba umubabaro ababyeyi bagize kunyita iryo zina ribi kandi nje banyifuza irandinda. None maze imyaka ijana. Pasiteri Ezra Mpyisi avuga ko mu gihe cyo kwiga bitari byoroshye kuko amashuri yari mbarwa mu gihugu kandi nawe ugasanga ari kure. Yeye twaravunitse nagendaga kilometero 17 kuva iwacu ngigitwe ngasubirayo kandi niriwe ubusa. Abazungu bakatwigisha gusoma no kwandika no kuvuga Ikifaransa ariko ntibatwigisha ibyigisho by'ubusayansi, bagashaka ko abo bigisha bakababera abakarani gusa. Iyo uganira n'uyu musaza biragoye guhisha amenyo. Ku myaka ijana afite aribuka neza uko kwambara inkweto ndetse n'imyenda byabanje kubatonda kubera kutabimenyera. Wangaga no kwambara inkweto uko zakwiciraga amano. Iyo uburyo ukayishyira ibumoso, ibumoso ukayishyira iburyo, ukananirwa gutambuka. Nk'abatangiye kwambara amashati ugasanga umusore aha ibifungo yahashyize mu mugongo. Umusaza Ezra Mpyisi nyuma yo kurangiza amashuri 8 abanza yakoze akazi k'ubwarimu maze mu mwaka w'1951 abapasiteri. Nyuma yaje kugirwa umwe mu bari bagize inama nkuru y'igihugu ku ngoma y'umwami Mutara III Rudahigwa ngo icyari kibaraje ishinga ni uguharanira ubwigenge n'iterambere. Ibi bikaba byaratumye badacana uwaka n'abakoloni. Ntibashakaga ko inama y'igihugu ibaho, byari bibi. Reba gushyamirana na shobuja, umuzungu yari databuja. Kujyaho Rudahigwa ajya abwira abazungu bati nimusubire iwanyu Buraya, Rwanda si urwanyu. Bitunguranye tariki ya 25 Nyakanga mu mwaka w'1959 umwami Mutara III yaje gutangira i Bujumbura. Mu Rwanda hatangira imvururu, abatutsi barameneshwa, abandi birukanwa mu gihugu. Umusaza Mpyisi yaje guhunga ariko abazungu bamufasha kujya kwiga muri kaminuza muri Zimbabwe. Yarangije kwiga muri kaminuza mu 1964 ntihagaruka mu gihugu kubera imvururu n'ubwicanyi bwa hato na hato bwahabaga. Umusaza Ezra Mpyisi yakoreye mu bihugu bitandukanye byo muri aka karere k'ibiyaga bigari birimo Burundi, Uganda, Congo ndetse na Kenya, ari naho yaje gutahuka ava mu mwaka w'1997 nyuma y'urugamba rwo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi no kubohora igihugu. Araza afatanya n'abandi Banyarwanda kubaka igihugu. Umusaza Ezra Mpyisi avuga ko gusazira mu gihugu cye bimuteye ishema, akaba anashimira inkotanyi zabohoye u Rwanda. Gusazira mu gihugu cyawe ni amahirwe, ni umugisha utangaje. Nicyo gituma ubu dukwiriye gushima inkotanyi icyo zakoze gucyura abantu mu Rwanda rwabo. Ari abayobozi b'iri shuri. Umusaza Ezra Mpyisi arangwa n'amagambo yuje impanuro ndetse no gusetsa. Ibi bikaba byaratumye ku mbuga nkoranyambaga hari abamwiyitirira, abandi bakamuhimbira ibyo atavuze. Bamwe bazaba bakire, abandi bazaba batindi. Kubeshyera muzehe barabihimba ni ukuri, ariko ndabihorera. Umurage nasigira urubyiruko bagira ikibazo cyiza no kubaha Imana. Setu. Reka dukomeze twifurize umusaza Ezra Mpyisi kuzakomeza kugira isabukuru nziza. Shima Imana Silasi, i Kigali.